Mukamuso. Karame Karo. Kamuhiye. Amuhiye Karo, ye iki ni igiki? Mukamuso. Gusa ibi ni ibiki? Ikisi. Sohotse nkareba. Banza witonde, banza utomboze ufore ngo muri iki gisakoshi harimo iki? Hari ikindi se atari ikirayi? Kararuhinga. Karara ugenda bugukiraho, Karo. Yego, nari ngenda mu kirere, ariko ni bucya mpite nja mu murenge ko wowe nuhinga inyoni nziye bikonere ubure ico usarura. Yego, muri icyo nsarura nimara mbere n'icyo ngutekera, maze nzari kwice wacohewe. Kandi koko ako mukamuso kankubwire. Mbwira iki? Ndi kubyutsa umbwira nawe uzuntuko uncoshora kuba nabyutse nkavuga ati mukamuso ni umugore wanje nkunda kandi nubaha, kandi mugurire gift umukoze nabi koko. Ariko se kungurira gift bituma utanca inyuma, Karo? Ikibazo cawe ni iki ngiki rero, mukamuso: vanga amata n'umusururu. Mukamuso, koze mu bintu bya gift, wowe ibintu byo gucana inyuma bizanye hehe? Twizi ko ari iby'abana ba Satani. Karo, bibaye ari iby'abana ba Satani, waba uri imfura ye. Gapfumuka inda ako mukamuso, ubwo kuguca inyuma inshuro imwe rero tumuvuga amagambo yose, nta soni? Aho ujya ushima n'Imana. Ubwo se Salomo ko afite abagore 1000, hari intwari uzi imuruta? Nuko Karo, hanyuma se ko nshimye yuko Salomo ari wo muri Bibiliya, wowe wundi uri uwahehe? Uwahe? Kwa data na mama. Ako mukamuso, ubu ngubu ko ntaguzi ahantu uturuka. Ako Karo, nasigaye kwitwara nka Salomo, abagore 1000 nawe niba ushaka. Abagore 1000 baye, mukamuso? Kubisa ngo bituri umugore umwe no kugira ngo nguce inyuma, tuzi ko ari bakarekezi bari banyoheje, mukamuso. Ariko umuntu w'umugabo baramwosha wowe bagiye uruhinja. Bakangurira agasuru karimo ubuki, nawe nkagenda ngasinda, aho ubundi nawe ntaguca inyuma koko, mukamuso. Karo, warambabaje kunca inyuma none kuri kariya kagore kameze nk'inzungu. Akingundo, mukamuso, akaye kagore uriya mugore afite ikibuno, witonde. Afite ikibuno se nje ntaco mfite? Nyine nawe yegura agafite, ako nawe arakurusha, mukamuso, kandi Ariko buriya Karo. umugore ukurusha ikibuno hari ikintu nyine nawe n'abakurusha. Noneho uracyari proud yuko wagiye kunca inyuma kuri Oya. amaguru? Mukamuso, ntabwo ndi kandi narabiretse, ntazongera. Ese ndacyana no kunywa agasururu? Uzi ko bakaregeza basigaye bampamagara ati "Karori, ngwino tuje kunywa agasururu", kambwira toya, tubwira ngakora nk'ibyo nakoze kugira ngo mukamuso ntitongera kumuca inyuma. Karo, urambabaje muri iki gitondo. Ntabwo waje, mukamuso, nkubaje gute? Ndakuguriye n'impano noneho. Ariko iyo mpano uri kuza kundata, ubundi se woyinyeretse cyangwa nkisubira mu byo nari Ntabwo ndimo? mukamuso, Ni ntabwo iki? bambwiye ngo nje mba romantique igihe cyose, ngo nje ngo kuko utagura impano ngo utagufata nk'abandi bagore. Nawe uzati nanjye ubwo mpindutse nkaba mvuye ku nzoga, nkaba mvuye ku misururu, ngiye kuja kwitaho kugura impano za buri munsi, nawe nyine ngo uteteshe kuba umugore nk'abandi. Nese wowe binyeretse cyangwa nkigendera nkaja mu bindi, uzi ngo ndimbura mukoro cyangwa zifite ibyo Akoze gukora? Mukamuso, ikintu turakora Ni iki? kiruta impano nakugeneye ni ikihe koko? Nyine yimpereze birangiye. Njya kuyiguhereza nyine, ahubwo kubwire, mukamuso. Umutwe gusa jya umugabo, ni iki? Mukamuso, nifata nyisubizaho nayiguze, noneho bigira inzira. Karokora ibyo ushaka. Ntuzi ndaguha impano wazuruye, mbona udashaka no kuvuga. Ese kugira ngo nkore iki? Kugira ngo nseke nta kintu gisekeje gihari? Kubwire, mukamuso. Ni iki? Fata agatebe kanterere hariya twicare, wereze impano wereze uhagaze. Gaterwa amacuma acanye. Nimba wabiteguye se, kugenda ukaja gutera iyo ntebe, njewe uzi ngo ugiye kunshukisha impano nje gutera intebe? Ko mukamuso, wabaye iki? Tuje kuntera intebe hariya wereze impano jore. Ntayo nteye, Karo. Sa niyo ntebe, mukamuso. Karo, ndakubwiye ngo nubwa mbere hanyuma utumye intebe, nje wije untegeka, fata uko wiboneye. Ndagutegaze, mukamuso, ntabwo umenya ko ndi umugabo ukaba umugore. Byose bivuze iki? Ni Bivuze ukuja iki? ngo ntwara nk'ipunda. Kipunda gute? Kugira ngo uzane intebe uri kumva ngutegetse? Reka kwibona. Ndakubwiye ngo inzu uyiterure uyimure, umenya ko hano ari njye ufite amategeko muri iyi nzu. Amategeko zo kumfata ukagira k'uruhinja cyangwa ukayakoresha ibyo ushaka byose? Akoze, mukamuso, ngukoresheje iki koko kugira ngo uzane intebe wicare ngo uyimpano? Urasa nkoze nabi. Ukoze nabi se? Ukoze neza. Ubu se uyiterura ko ari umugabo, ibintu by'imbaraga ko ari abagabo babiterurana, nawe ngo uje guteka? Akoze, mukamuso, nase ubu intebe ni inzu nkubwiye ngo uterure, ni igitanda nkubwiye ngo uterure? Intebe isaba imbaraga koko? Ikintu cyo guterura? Kubita pe. None ndakubwira ngo uje guteka ukanga, nkakubwira ngo ukore iki ukanga, no guterura intebe se nacyo kiba intambara? Si ubona nshoboye iki, Karo? Niba udashoboye se wazasubiye kwa nyoko. Kwa mama? Ndasubire kwa mama se nje naje kuba umukozi wawe? Hanyuma rero Uje ubyikoreye ibyo uri kubona ndashoboye. Nuko ye inka nagukoreye nizo gutuma nyanza hano nkikorera ibintu. Nka wangoye, ariko ntago wari unguze ngo nze kuba umukozi wawe. None nange uzanye ngo uze ukore iki? Nze nkora iki? Ubwo ni wowe wari uzi icyo unzaniye. Nakuzanye ngo uze uhagarare hano ukanure ukanure ukanure, nje gutuma ibintu wange. Ni wowe wari uzi icyo unzaniye, ariko ntawari unzaniye ngo uje wirirwa utumagiza umbwira nk'umukozi Nge wawe. Nimba utabizi rero bimenye, nakuzanye ngo ndirirwa ngutuma, ariko Ntabwo ndi umukozi wawe, ariko mukamusomba nabikubwiye. akubwire, nahindutse umwe ugiye kuba umugabo mwiza mu rugo. Yego ye. Impano sinatangiye kuzizana. Undi wazizanye ibyo uzana nkigendera. Ako si ugenda. Ko nabwiye ko mfite ibyo gukora, njyewe ndimo uramukora. Ako si inzu uri gukora muri iyi nzu ibintu wari uri gukora byose bireke, n'ubundi nta nyungu mbifitemo. Icyo nzi cyo nuko utari uri guteka. Ariko ye, nta nyungu bifitemo se? Guteka nicyo kintu tufitemo inyungu gusa? Hari ikindi. Ntabwo ukeneye gukora amasuku muri iyi nzu ukamuza isa neza? Ariko we, ako iyi nzu isa neza itarimo ibiryo, wibwira ngo hari icyo bimaze? Ariko naragenze. Cyambere ni uguteka. Iyo watetse, ubundi akazi kose kaba karangiye, niwe wakwiryamira. Inzu nagakuru na gato baza bakayikoropa, ntabwo bisaba nk'inzu ibisa neza. Cyakora Umuntu naragenze ndabona. wariye ibintu byose biba byarangiye, ubundi wowe uje uteka ibindi ubindekere. Ngambwira ibyo umbwira rero, ngende ngutekere nose urayirirwa utariye. Gusa mukamuso kuri kunciye ubura, wabaye iki koko? Ese nabaye ikikaro umwanya umfashe ukampagarika ukabuza ije kunyicaza, iyo mpano ugiye kumpereza ni iki? Twagira ngo ni impano y'ubuzima ugiye kumpereza. Nuse mukamuso kankubwire, ubwo uko nza nkicara muri salo nkabwira ati ngwino ukicara tukaganira, tukamara isaha imwe, abiri, atatu, nta n'ikintu kizima turi kuvugana. Urabona ko nakuzaniye none ni impano, ntabwo ari ibintu twaza tukicara tukanavugaho. None turabwira amasaha Nawe 6. Ako mukamuso nawe uje uhera kuntu nahindutse ejo muri wambwiraga ati turi romantique, nta kintu ujya ukora, tujya ubera nk'abandi bagabo. Ndavuga ati nanjye none ubwo mukamusore aribyo ashaka kandi mpinduke, ndahinduka, natangiye kuja nkuzanira impano. None ubu ngubu nanjye kuzizana nibwo tugiye kujya dushwana. Turi gushwanira iki karo? Nyine yimpereze nyishimire cyangwa nyigaye, ariko ubuzima bukomeze. Muze turafata umwanya. Sawa mukamuso, ngaho ngiye. Ha, ngayipfunduye, kubwiye ngo nzagusirimura, nzagutetesha mukamusore. Ah, ah. Karo. Bikuremo. Ese karo, reka nkubaze. Akirishyira hasi. Iki kintu nzaniye kubera iki se ahubwo? Uzi ikintu ntagukizi? Ndakizi. Bakita nido. Aya ni amata yo gushyira mu gikoma cyangwa nyine mu cayi. Ako bizana ntabwo tujya tunywa icyayi, tuzajya tuyishyira rero mu gikoma. None se igikoma ubundi kuyinzaniye si wowe igikoma karo? Hari igikoma uje ubona njyewe nkunda kunywa? Ese mwabuze mutakunda kunywa igikoma, tuje ugiteka. Igikoma Ndagiteka. None se iyi mpano uzanye ni iyanjye se cyangwa ni iyawe? Kandi ari wowe nyizaniye. Kandi nawe kwica igikoma ataje ntiwirirwa unywa igikoma nicaye karo. Nose mwamuze ushatse kuba igikoma cyose ujya utekera isafuriya yuzuye anjye uyinywa nta n'agakombe nakamukuyeho. Ariko mwami Yesu karo, niyo nokuraho agakombe n'ubundi njyewe nawe ko igikoma ataje apfa kukinywa, ko mperuka kunywa igikoma maze kubyara. Uheruka kubona nywa igikoma? Ese mukamuso rero ntabwo wakwongera kubyara, indi byara yavuyemo cyangwa waracuze, none ntabwo wakwongera kubyara? Ntabwo nacuze, ariko mbwira impamvu nanjye noneho kinzaniye ubundi ni iyihe nyungu njye mbifitemo? Umva nyine nkubwire inyungu mbifitemo mukamusore. Ubundi se ko iguma iyi mpano nimba ari iyanjye wowe? Seko mbona utagiye kuvuga ngo si iyanjye, nkaba ndi kuyifata ukayinyaka. Nyine mbwira inyungu mbifitemo. Uvuga ko nawe ugakunda. Nyine nakubwiye, mbwira impamvu Umva y'impano. nyine kubwire mukamusore, urabizi ko ejo bundi wavuganye naho abagore wasize hehe iwacu, kumva babwira ngo narananutse, ngo nazanye ngo utu twari, urabizi ko de nawe ndebera mukamusore ubu nanubura ku isi, kandi numvise uvuga ko ushaka kubyibuha, turi kubyibuka. Jewe mukamusoni? Wowe narakumvise mukamusore, kandi ikindi yongeye guca inyuma ku mugore ufite amabono urarakara, kandi wowe ntayifite. Navuze ati none ukwiye mukamusore ntamugurira akantu kazashyira mu gikoma akanywa nawe akabyibuha, nimba ari amabono akayazana, nimba ari amatayi akayazana, tukaba n'umugore mwiza ushitse. None se bari bazanzanira ayo mabuno uri kuvuga? Oya nyine mukamusore, nyine kazatuma ubyibuha nawe uzana umubiri nk'abandi. Ariko uzi ko umugore ari ufite umubiri. Ariko se umubiri ndafite ni uwuhe karo? Ako mukamusore, tujye tuvugisha ukuri, ari wowe n'uriya mugore, nako ari wowe n'abari abagore bandi, ninde umeze neza? Umeze neza se mubiki? Umuntu nyine ubona ko turiya mugore kabisa ni umugore ufatitse nyine, umeze neza. Umugore ufatitse njyewe ni ukunda abagore babyibushe se ubundi? Ntabakunda se? Ni ukunca inyuma, niyo mpamvu yo kunca inyuma. N'ubu ngubu mbyibushe wogenda ukanca inyuma ku bananutse, ariko abagabo ubundi mushimishwa n'iki? Kandi ariyo mpamvu nakuzaniye ikintu kiratuma ubyibuha mukamuzi, kugira ngo nawe ntazagira ikindi kintu kindangaza, ntazabona ikibuno cy'undi muto kagwa umugore wanje agifite. Ese urashaka ngo mbe muhebe ryo karo? Nyumva mukamuso kankubwire, nawe rero ukuntu umeze pe, urakabije. Kabije iki ariko karo? Urakabije kunanuka pe. Nawe igihe uzana kabi wamaze kubyara, abana barakuze, ntugiri kubyara, sinzi stress ufite zijya zituma utabyibuha ukuri kw'Imana. Aha nose mukamuso kwambwiye ngo ukunda abagabo bafite ibintu by'ibipfupfu, niyo ntabwo nkeneye ko biza. Ariko se karo, umugabo ufite ibirokoroko, umugabo ufite ibicece, ni ukuri aba ameze neza. None se ukunda Ntabwo umugabo ufite bihuye n'umugore. None ukunda umugabo ufite ibipfupfu n'ibirokoroko, njye ntabwo nakunda intuza ibicece. Nkunze n'undi ni mutoya karo. Ariko mukamuso ibintu birahinduka, ubu ngubu turi muri vision 2025, ibintu byarahindutse. Ikintu nakundaga muri uriya mwaka sicyo mba nkunda muri uyu nguyu. None se ugiye kuja wari umpindura? Ndaguhindura se Nimbyibuhe ejo bundi ukongera ugakenera abananutse, uzongera ukora Ntabwo ku bw'ibyo? nzigira ngo ukenera unanutse. Imyaka nose imyaka 15 tumaranye yose unanutse, ubu ngubu hindura Ese pe. kubizi ko ariko nanganaga karo, uri kunkenamo ibintu ntenda kubona. Ariko abantu barakora bagahinduka mukamuso. Bagahinduka, uri kubona nzahinduka nkazana ibyo bicece uri kuvuga? Aka kantu nakuzaniye ndabizi ko kazaguhindura. Ahubwo mva n'ikindi mukamuso, ntabwo kano konyine nazanye karatuma ubyibuha. Reka nkwereke n'akandi.